stora mumeze neza abantu bari kwa muganga imana ikomeze kuborohereza abo murwaza ndetse n'urwaye mwese imana ikomeze kuborohereza ariko nizere ko kandi mumeze neza cyane nk'ibisanzwe rero aya ngaya bari amasaha y'ikiganiro sports zone ikiganiro kiba kuva ku wa mbere kugera ku wa kane kuva ku isaha y'isasa 15 kugera ku isaha y'isa 8 mu gihe kuva ku wa gatanu kuva ku isaha y'isasa kugera ku isaha y'isa 8 ku ijuma rwose tumara isaha tumwe tugenda tugahana amakuru y'imikino hanyuma ku isaha bato rero ni saa 3 saa 5 amasaha 2 dusesengura ibiri buze kuranga weekend mu kiganiro sports zone hanyuma nk'ibisanzwe ntabwo mba n'ingenye niba ndi kumwe na mugenzi wanjye Jonathan ukaji kasana se umeze neza cyangwa nibya bindi byawe bazumbaze cyari koko ndi gutara ubwenge wa mu kumona se wigize nka rusine kumona wigize nka rusine bari abana baranyemeje ngomba guhita kugira ngo mbaze kibazo ngisubize ndamanza ngira gutyo of course thermometer uramwana waba mu mpira w'umukara mwana ashaka kuzazana imbwa mu mujyi kabisa wabonye ubwenge wowe umuntu wari gutawe ako niji yasana nta kindi nakubaza amasaha Bangkok baturi imbere ugahita uyamenya ko yarugeze niji yasana ni ubwenge bwa ji yasana wa mugabo nanjye ubwo reka mbuhahe nta kundi aya barabona baba barabyize ariko nyine urumva ji yasana ntabwo yahita tumumenya ikintu utaruzi ahubwo ituma uri freshing cyane ubyibuka vuba ariko nizere ko iyo jezi uzaza uyambaye muri ku wa mbere nzambara iyo n'umwaka oya ndi kuvuga niba batikura nzaza nyambaye cyangwa uzambare ya mani tubibane akemerera abantu ko mani nigutsinda uzambara jezi sinshobora byemerera sinshobora ngiye kipe mfana n'imwe indi kipe nkunda n'imwe nkunda Ayise Muhanga ugafana Arsenal urumva Arsenal buriya n'ibindi hanyuma rero ji asa n'umugabo akomegura amafaranga 300 300 hano uraza kubihasanga ubwoko bune dufite uraza kubusanga ahantu hose rwose nta kibazo na kimwe gihari ikindi kandi kuri ji asana rwose uraza gusangamo uburyohe bw'umwimerere imbaraga ubwenge n'ubushobozi byose birimo rero ubwoko ni bune harikozwe mu icunga Jonathan harikozwe muri pome harikozwe mu mwembe ariko izo twashya turaziteranya none ubwoko bwa kane ufata zindi eshatu tukaziteranya kongeramo iyi nkeri noneho wabyitaga cocktail ubundi ukagira ngo nimeze se bibara amateka kabisa hanyuma rero reka nkubwire yuko mu kiganiro sports zone tugiye guhera mu ikipe ya Rayon Sports rero ni amakuru arimo aravuga mu ikipe ya Rayon Sports ku munsi w'ejo nibwo yakoraga umwitozo wa nyuma irimo iritegura ikipe y'Amagaju abantu bayitondere ifite amanota ane ako se abantu bari kwibuka ko ari aya kabiri nyine ifite amanota ane Amagaju ni aya kabiri ku rutonde rwa shampiyona mw'abantu iyo ni ikipe y'Amagaju ubwo rero ku munsi w'ejo ikipe ya Rayon Sports yiteguraga uyu mukino kuko niwo mukino uzabimburira umunsi wa gatatu wa shampiyona Rwanda Premier League biteguraga bakoraga imyitozo buriya imyitozo ibanziriza iya nyuma Aimable se akajezi yaragaciye Aimable akajezi yaragaciye kubera ko mbonye amaboko yaraciye yego ni imyitozo ibanziriza iya nyuma ari nayo umutoza yemereye itangazamakuru ko twafata byibura iminota 15 ya mbere ndetse n'ama interview ubundi yatangiye kwinjira mu matactique asaba abantu bose gukoraho kamera n'amatelefone cyangwa mugasohoka ubundi akajya mu matactique ariko iminota 15 ya mbere yarayitwemereye nka BTN urayifata dufata abakinnyi basohoka hejuru aho ngaho bamanuka mu kibuga muri rea complex arena yabo ikipe yose yari ihari umukinnyi utaru hari ni Aruna Majariwa wavunitse utazakina match y'Amagaju undi utarakoze imyitozo ni Mitima Isaac we nta kibazo yari afite ahubwo asa nkaho yamenye ko azahamagarwa mu ikipe y'igihugu bayirinda imvune simbiza ariko imatch ntago azakoreshwa ntago ari mu bakinnyi umutoza ari gupanga gukoresha wabonaga ko ikipe ya Rayon Sports ugiye kureba uburyo yakinnyeho deka akinaho amatekinike ubona ko Boneri yagarutse mu izamu mu ikipe ya mbere hari urumva iyo ukoresha imyitozo aba ari A na B yagarutse mu ikipe ya mbere umutima wa defense hari harimo Aimable na Rwatubyaye ubona ko aribo bari hagati mu kibuga umukinnyi nka Ogera ari mu ikipe ya kabiri umukinnyi nka Yosefu ari mu ikipe ya kabiri mu ikipe ya mbere ubona ko bari kuintroduzamo cyane Mugadam ubona ko ikipe ya Rayon Sports
uko twabibonye mu myitozo ubona ko ku munsi w'ejo ku Magaju izaba ari ikipe irimo nka elime eshatu cyangwa enye zidare zisanzwe zibanzamo mu ijisho ryanjye nabonye ko umutoza n'ubwiri match ya championnat ariko ari guprojecta indi match yo kuri 15 urabona ko yatangiye kwitegura cyane match ya Ali Hilal Benghazi Alahili Benghazi kubera urabona ko abakinnyi b'inkorokoro ze atangiye kujya abashakira iminota yo gukina mikeya akongerera izindi izinde rimaze kuba zazabona umwanya kuko ntituzatungurwa tubonye Haji abanjemo yego ntago tuzatungurwa tubonye Mugadamu abanjemo ntago tuzatungurwa tubonye umukinnyi nka Akarisa Rashidi abanjemo ubona ko harimo elima nkesha tu cyangwa enye azagerageza guhinda so gusa imyitozo kuyo ku munsi w'ejo navuga ko ishusho yayo ari iyo nico twabonyemo twabonye chipe iri mu mwuka mwiza ariko ni wa mutoza nyine navuga ko no mu myitozo ibyo tubona kuri match ni kabameze n'umukinnyi ushaka gukora ikosa akaba yaza n'urusha akaba yarugutera bitewe n'ibyo ukoze ko atari kubyumva nyine ni umutoza ubona ko akintu cy'amashagaga ni ikintu cye cyane so rero navuga ko ishusho yo ku munsi w'ejo mu myitozo yabo navuga ibanziriza umunsi wa nyuma ari uko yariteye bitegura Amagaju yes mbere yuko nkubwira ibiciro rero ikipe ya Rayon Sports yashyizeho reka nkubwire yuko n'ubundi nyuma yuko imyitozo imaze kurangira ikipe cyangwa se itangazamakuru muri rusange begereye abakinnyi barimo Hategekimana Bonne ndetse na Ganijuru Eli bagira icyo batangaza kuri uwo mukino reka tubakurikire ubundi twebwe tuzogaruka mu kanya muri rusange nakoze kwanza kubanza kuza hano no kubwira ukuntu ikipe imeze ko mutaje hano ntabwo bamenye ibyo iri kubera muri ikipe niba ikipe iri gukora imyitozo kandi imeze neza nyine ngo tubashe kubitangaza ariko mu by'ukuri imyitozo twaje tuyiteguye uyu munsi nyine nk'uko ari iminsi isanzwe y'imyitozo imyitozo yagenze neza hanyuma ntabwo twakubonye ku mukino uheruka kuri match mwakinaga n'ikipe yagorera murananganya ntiwabanjemo bitandukanye n'amashusho zari zabanje ubwo ndavuga aba muri pre-season yaba muri championnat umuntu yavuga ko atakaje umwanya sikombi keka kuko ikosa ryabaye ntabwo ryabaye kubera match ryabaye ni nk'aho twabyitanye nta match kubera nabwo byari pressure wenda yanjye niyo umutoza nyine nkaruma bikagukontrola feelings zanjye birananira muri ako kanya ariko ndakeka ko biriya byose byabaye mwa kiriya cyumweru cya match ya Gorilla twayitwaraganiyeho kuko nyine twafashe umwanya turaganira njye n'umutoza mbone tubwire kuri conversation zawe n'umutoza nyuma y'ira incident ni kimwe aganiriye uwo musabye imbabazi yes birumvikana nk'uko wanabyanditse ariko weho nawe muri babiri mwaganiriye iki kiguye icyizere ko ushobora kuba utaratakaje n'umwanya cya mbere biriya bimara kuba twagiye muri vestere nyine turambara bisanzwe nk'uko abantu barangije gukina bambara bakajya kwitegura bataha so nyuma yaho rero twaravuganye ahise azarande barambwira mbe ndetse gutaha ndategereza arambwira ati niyo nsanga watashye nari kuguhamagara kuri telefone tukaganira biriya bintu byose twakoze nyine ndabizi impamvu yabyo ni uko twese dukunda gutsinda kandi urabizi nyine ni umusazi nyine mu gushaka intsinzi nanjye kandi arabizi ko ari kuriya byagenze yarambwiye uti ugomba kujya unashyiramo niyo nakora ibirenze uko byumva nyine nk'umutoza ukanyubaha kwemera icyemezo cyanjye nkubwiye niba nkubwiye ngo kora ibi ukabikora nta kindi kintu wenda nyuma nk'abantu tukaza kuganira icyabiguteye nyine tukumvikana nyine ukambwira situation y'ukuntu yari imeze hanyuma nta kindi twaravuganye tuharankaruma na musaba n'imbabazi no muri rusange mwarabibonye byo natangaje nyine ntabwo ari ibintu nanjye nari napanze ibintu byangwiririye nyine bibakuriye ariko mu buzima dukora amakosa kugira ngo twige hanyuma ubona tempaye wenda muzabasha kuyisporta nk'abakinnyi muri vestiaire ubona abandi ndetse nawe ubwawe mwaramwakiriye mute kuko iyo urebye ubona ko nyine ni umutoza utoroshye birashoboka ariko mbere yabyo yabanje kubiduteguza ntago nyine umuntu ashobora kuguteguza ikintu ariko kucyakira mwese ntibibere icyarimwe arabacyakira ku kanya arabacyakira hashize iminsi bamaze kumenyera biterwa na revo y'umukinnyi cyane n'imyumvire ye
rero tugenda tumumenyera ariko yatubwiye n'impamvu abikora kuriya nuko yakongwa kenshi usanga abakinnyi banye b'Abanyafurika iyo basohotse nyine muri Afurika bagiye gukina nko hanze kubitewe na pressure abatoza bashiraho cyangwa ikipe bashiraho ugasanga bataye concentration nyine ababiduteguza kare kugira ngo tubimenyere nituzajya hanze cyangwa tubonye undi mutoza ufite icyo gitsure nk'icye tuzabashe kwakira kumwakira nayo no gukorana nayo. Nyuma ya gatatu hari gutehagara championnat ari yo equipe nationale urumazamu abantu batari kutinya kuvuga ko bari kwitwara neza cyangwa se barimo kugenda bagaragaza ugenje n'abandi bahari ko bashaka kuzabanahamagarwa wowe witeze kuzabona kora pour equipe nationale cyangwa se urabona urwego rwa hari abandi bari imbere yawe. Njye ntabwo ikibazo mfite ari icy'urwego cyangwa se atari icy'umuntu wenda adashoboye mbere na mbere yo kujya muri nationale ntabwo baguhamagara wicaye usibye ko bikunda no kubaho hano ariko ntabwo nyine umukinnyi ukina muzi ubushobozi bwe kandi ari no gukina ntabwo ari ikibazo kuba mwamuhamagara ariko nanone iyo baguhamagaye nyine bwaba ari igihe cyawe cyageze cy'uko baguhamagara si bose bakina bahamagarwa nyine bataguhamagaye n'uyu munsi cyangwa niyo match bari gutegura ugakomeza ugakora n'ucika intege n'ubutabaza guhamagara icyupfa nuko udacika intege ugakomeza ugakora igihe cyayo cyageze nyine baraguhamagara ntabwo mbizi niba bamamagara ariko nanjye bamamagaye si byangwa nabi ko ntabwo ntabwo byabingwiririye bo nta pressure nagize kuko buri wese agira igihe cye yarakoze nanjye ndakora umutoza niwe ugomba kugira choices. Tuzi tu unuaji wa kufanya chini. Yako yako jamu chini kwa ya ya manje kumureisha chini na bandi mukubaza kaka wakureisha. Sanga fiziki na mbele asichani. Kuzati wamuchini. Uyu mutoza umuntu tugereranyije n'umutoza haringingo mwarimo ufite umwaka ushize tactically ubona batandukaniye ubwo nawe twarana n'ikipe ya Rayon Sports kuko umwaka wa kabiri se nk'iyahindutse nayo urabijyana na makipe yagereranye mbo haringingo yari umutoza mwiza umutoza mwiza kandi no dufite umutoza mwiza bose muri rusange mbona bazatanga nuko haringingo abikoze n'ingo azabikora kandi bizakunda abakinnyi bashya biyongereye mubona hari urwego rurenze ndo abagiye mbo ya urahari kuko rudahari ntabwo bakabaye bari hano ariko ntabwo bahari ku nshuro yawe ya mbere ugiye gukina CAF Confederations Cup urumva witeguye uri ready kuba wajya muri wakina CAF Confederations Cup mu ikipe yanageze no muri kimwe cya kane ayo mateka nta yindi nabikora mu Rwanda unatubwire ekipe nasiyonali igiye guhamagara wabashije kubona iyo preselection kuri iyi nshuro urumva nabwo uri tayari kwitegura ngo nka Rayon Sports ageze muri kimwe cya kane mu Rwanda ni ikintu yarakoze kandi natwe nizeye ko kugira tuhagere twarakoze ntabwo twari twicaye kandi turiteguye neza kuzahagera ku bijyanye na nationali narahamagaye rimwe kabiri na gatatu bahamagaye ntabwo byaba bibi kuko narakoze sinanago ntabwo n'umukinnyi mubi ku buryo nanjye nahamagarwa hanyuma akabazo k'amasiko hari abantu bagize gushidikanya bateriya ntabwo bari gukora ibizamini bya leta abandi batari muri examen national bamwe n'amatsiko wakoze mu yihe section ese ibizamini bya leta ubundi wabibonye gute urizera kuzatsinda bo nakoze icya leta nakoze niga masonari construction bo narakoze kandi ese yaraduteguriye kandi duteguriye neza diplome nayize abakinnyi ubundi biragoye kugira ngo bahite bava muri segonde bajya muri kaminuza wewe urabona biramutse bikunze kubona uburyo wakomeza ibyo bintu bishoboka ko wabivanga no gukina bizashoboka kandi nk'uko ibindi byashobotse murakoze murakoze cyane. Super Flesh bakuzaniye ikirungo cyitwa Intracofits kivuye ku mugabane w'Uburayi. Ni ikirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nk'amwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru. Mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi aba atangiye kubara amafaranga. Intracofits iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara. Hamwe n'uruganda Ingufu Gin Limited dufatanye gusangira ibyishimo twisangira inzoga zengwa n'uruganda Ingufu Gin Limited zimaze kwirahirwa na benshi mu guhuza benshi mu baturarwanda no mu karere nyuma yo gukundwa kwizo mwishimiye cyane nka Lady Warage Ingufu Gin Castro Gin Gin G&S Club Whiskey King Vodka Medom Arabian Gin uruganda Ingufu Gin ubu noneho rwabengera ikeri izi nazo zikaba ziri ku isoko mu bipimo bitandukanye harimo New House na Hometown nutegura ibirori bitandukanye ntuzabure iminsi inzoga
dore ko ziboneka mu gihugu hose duhamagare kuri 0785 33 81 52 cyangwa kuri 0785 33 29 52. Abantu bakugira ko hari byudashoboye nagira ngo mubyire ko byose birashoboka yumvise kakajwe kakubwira kati irekure alo ntarenge ya baba inka zarenge pe ndo hari abakeka ko kuba bari kure business zihagarara irahebeba urifuza kuruhuka uguwe neza hamwe nabawe irekure Ha! Ngo bagutera isoni? Ahubwo gahunda za ufite uyu munsi ni zihe? Irekure! Na bando zose za MTN kuri 4G. Kanda subscribe. Durira online. Ni byinshi biduye ibyishimo mu buzima. Ariko nta kiruta umunezero wo kubona buzukuru. Ukazabaraga ubuzima bwiza n'amagara mazima. Kandi by'umwihariko ukabatuza guhitamo neza. Rwanda Farm irabashimira imyaka 40 tumaze tubaryamisha kuri matara z'umwimerere kandi ziramba. Mwarakoze kurambana natwe. Rwanda Farm, le paradis du matela. Rwanda Farm, matela nyarwanda. Kigali Vision Sport, wamukora siporo. Kigali Vision Sport, kana Kigali Vision Sport, andiko neza na Kigali Vision Sport. Sport. Yo, ibyuma by'amashimu n'amajezi y'amakipe, kodi y'amagare, amabaro n'ibikombe. Buri gikoresho cyose ushaka cya siporo dusange ku Muhima, byose turakwambika. Urenze ku iposita cyangwa uduhamagare kuri 07788574 cyangwa kuri 07788491 na Kigali Vision Sport. Ambara neza, siporo n'ubuzima. Iwacu muri Sanga. Wigeze utekereza kuba umuforomo cyangwa umubyaza ubifashijwemo n'abarimu b'inzobere? Ubu wakabye inzozi zawe wiyandikisha muri Ruri Higher Institute of Health. Ubu muri kaminuza ya Ruri turi kwandika ababyifuza mu byiciro bitandukanye, ari byo General Nursing ndetse na Midwifery, haba bifuza Advanced Diploma ndetse n'icyiciro cya kabiri cya kaminuza. Abiyandikisha bashobora kudusanga ku cyicaro gikuru cy'iri shuri mu ntara y'Amajyaruguru, mu karere ka Gakenke, mu murenge wa Ruri. Ushobora no kwiyandikisha mu buryo bw'ikoranabuhanga unyuze kuri www.lhih.org cyangwa ukanyura kuri nimero zacu ubona kuri ekara yawe. Tubibutse ko bashobora kwiga aya mashami n'abize muri secondaire MCB, PCB, BCG ndetse n'abize ubuforomo ku rwego rwa AD. Nk'ibisanzwe Kigali Vision Sport irayoboye ari muri mwo nambaye ka visit Rwanda, ariko bagushakira na kamaniyo gatere mu kwa, ariko se urashaka kuma maniyo yego ziyo nziza kuba ziyo ziyo nziza guze kugenda bagwa ka Chelsea. Oya, the bruise yo urumva twe ntago duhagaze neza twari yakiri nge nzambara jezi kandi mwaguze palme. Oya, nzambara jezi ya Chelsea twashoye mu Champions League. Nese umusigaje wari wambaye iki? Iriya ni ya gatatu. Nese ni yake? Iriya ni ya gatatu. Iriya ni ya gatatu. Muri Kigali Vision Sport rero hano ku Muhima bafite ibikoresho bya siporo ndetse n'imyambaro ya siporo. Icyo wifuza cyose kijyanye na siporo uraza kugisanga muri Kigali Vision Sport rero hano ku Muhima hafi na BTN. Icyaranga ni icyapa cyanditseho Kigali Vision Sport ndetse n'ikibaro kinini cy'umweru n'umukara. Urimo ninjira mu muryango cyo rero ni ikibaro cy'umutuku n'umweru, cyangwa se ugasoma ku nzu yanditseho ngo Vision Motel. Niko rero ibintu bimeze cyane. Hanyuma rero muri Gorilla Games naho bakuzaniye bonus idasanzwe. Ubu ku ipari rero ukoze guhera ku mikino ine kuzamura urahita wongerwaho bonus ku mafaranga uri butsindire ku mikino ipari uri bukore yose ku mikino ine ugashyira imikino ine irenga uraza kongererwaho bonus ya 70%. Imikino itanu uhabwa 12%. Buri mukino wongeyeho uguhesha inyongera kuri bonus
wakira kugeza ku mikino 19 aho uhabwa bonus ingana n'ijana ku ijana imikino ine narayibemereye ndayibaha bahita bana bonus ya 7 ku ijana 5 ni 512 ku ijana mu gihe no 19 iyo zo ku mikino 19 bwo ubona bonus y'ijana ku ijana tuvuga niba kize 10,000 bitabona na bonus y'ibindi 10,000 dukore si Parisa yera kwa gatano kagera kwa mbere cyangwa dukore aya igitarira rimwe ya weekend ejo ejo ri kwa gatano namaci nyine urumva duhereye ejo Ejo nshaka ari buzayikora. Ejo suzamwe nagize. Ngakoreza ngakora nkiye. Ariko reka maze ngubwire yuko ushobora kujya kuri wa3 akadomo pregurira games.com cyangwa se ugakanda akanyenyeri 8 7 8 urwego ubundi ugakora ipari yawe ubundi ukabona ibyiza utasanga ahandi. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 0788383390 hanyuma rero ubu butumwa ntibureba abari munsi y'imyaka 18 ariko nibwo ndikubwira gutyo n'ubu ngubu nabwo ntabwo bureba abari munsi y'imyaka 18 reka kubera ko n'ubundi gorira games iraguha ama jackpot ngo arasanzwe jackpot ya y'icyumwe ryo makipe 10 aho ushobora kurya miliyoni 10 akize amafaranga 500 ubu ngubu niyo kuzaniye jackpot y'ukwezi aho utega amafaranga 500 ugatsindira miliyoni 60 icyo bigusaba rero ni ukuvuga uko imikino 16 baguhitiyemo iri burangire urajya kuri wa3@playgoragames.com ubundi ukanda handitse digi jackpot cyangwa sugiye ukanyera 8 7 8 urwego urukumva ubundi kande ku 9 handitse ngo jackpot uhitemo jackpot wifuza ku bindi bisobanuro wahamagara umurongo ufasha abakiriya nawe kubwiye nizo 8 8 3 8 3 3 0 9 mukine mu rugero ubutumwa ntabwo yemera ari munsi y'imyaka 18 hamwe na Gorilla Games no kugira amafaranga za Betbuilder zirahari zanyemeza zasangiza uburyo bwanyemeza nabwo bwaje ari bushya ubwo burahari Hanyuma reka mubwire yuko mwishyira hamwe ry'umukino w'amagare. Ferwasi. Ese bivuga neza? Ferwasi uwitwa Murenzi Abdara. Wari perezida wa Ferwasi. Ndetse na Nkuranga Alphonse. Wari umuyobozi. Yari secrétaire général. Wari umuyobozi nshingwabikorwa. Umuyobozi nshingwabikorwa ntaba n'umunyamabanga nshingwabikorwa. Mwe n'umwe. n'umunyamabanga nshingwabikorwa wa Ferwasi ry'umukino w'amagare mu Rwanda aho ngaho rero bose bamaze kwegura ariko ibi ngibi bije nyuma yuko hari undi ufunzwe bivuga ko yohereje umugore we hanze ngo aherekeje abanyamagare agiye muri fast class ako Ferwasi ako Ferwasi reka mubwiye sibyo reka none tuvuga gato ariko ararimo ibintu Hana ni mudemira no mu magare mu buryo wabonaga mu rushanwa nko muri Tour du Rwanda. Hari ikintu baduhaga se? Uyu munsi wa none. Sinzi ibintu bari bahugiyemo. Tunabivuge binabe clear. Kuvuga ngo uyu munsi wa none u Rwanda rurabura imyaka 2 seze 2 2025 tuzakira ishanwa igikombe cy'isi. Urumva ku rwego rw'isi. Ishanwa ry'isi ry'amagare. Ubwo ni irushanwa riri bari za Tour de France za nyine ari irushanwa rikomeye. So rero e detail yose iri bugaragaze ko harimo amanyanga uko byagenda kose kuva ubuyobozi bukuru bw'imanuke mu kintu kitwa sport cyose kigiye kuvamo tusange sport yacu baye mucyo uraje rero na kiragi gikombe cy'isi cy'abavetera aho kiri bujyanye nabo barahari se ubizi se ko kiraza kwa cyo kiraza 2025 arena iri ya amahoro kandi amahoro ko ariho igomba kuzura ariho gikinirwa urajuje abo kiratwara ku mugabane wa Afrika ikipe y'igihugu ya Senegal yahamagaye abakinnyi bagomba kuzaza gukina n'ikipe y'igihugu y'u Rwanda twababonye abakinnyi yahamagaye ntibatubonye niko twavuga kubera ko uwe wumvishe Senegal itumva amazina ari big amazina azwi cyane cyane ku mugabane w'i Burayi ariko twatunguwe cyane no kubona ikipe nka Senegal ishobora guhamagara abakinnyi nakita ko ari under 20 yabo n'abakinnyi b'abaroko n'abakinira hano muri Afurika kuko nabonyemo nabo muri azamu so ubwo rero ni igisubizo baduhaye ko natwe tugomba kwishakamo uburyo nicyo nagiye kubaza nagiye kubaza ikibazo kigira kiti ibi si ibintu byiza byo kwigira kuri Senegal natwe kuko nta kintu turi guhana tugahamagara abo dushobora kuza abo tubona twazakenera mu gihe kizaza automatically kuko uyu munsi test nziza Nago ari testi nziza nago umushaka gutsinda Senegal no kutayitsinda twebwe ibyo nago cyitwa uko nani kintu mwakoze No wenda hari icyo bita ranking gushaka umwanya mwiza kugira ngo wenda gutsinda Senegal ni amanota ikipe ya mbere muri Afrika
na amanota wabo wiyongeye mu buryanye na FIFA ranking ariko icyo turi kureba turimo turareba icyo nakita nka sport nshya yacu Jonathan twabonye nge mbona hakabayemo gukubura Jonathan akaza generation Jonathan gutsinda Senegal bikatujyana ku mwanya mwiza tukikomanga mu gatuza tukibeshya ko hari ibyo dutangiye kugeraho kubera umwanya mwiza twabonye nibyo byiza kurusha kuba twategura uyu munsi umwanya mwiza twagiye watumarira iki uyu munsi none seri ntago uri bumbwire ngo turi butegure iminsi 9 ibyumweru bibiri bisigaye nuvuga ngo ntago tujye gutegura ikipe nationale nuvuga ngo iyo niba ushaka ko dutegura dufata imyaka 5 twicara ahantu Senegal ya uribuka ko bagitangiye kuri Senegal nibishoboka nibyo nkubwira uyu munsi none twebwe dushaka guhera mu shori shori ntago dushaka kugira ngo duhere mu mizi tuvuge ati none uyu munsi none reka natwe dufate aba duha amahirwe abakinnyi amasura mashya twagiye tubona aba ba bakiri bato abana bakiri bato niyo baba ari abakina ku mugabane buri ariko uyu munsi sinzi impamvu wambwira ngo mutsinzi yanjaje gukora iki sinzi igisha uramurebaho sinzi igisha uri burebe kwenda kwisarike kuri burebe kuri mangwende rero kuri Rafael York uyu munsi none dukeneye amasura mashya mu ikipe y'igihugu kugira ngo byibure dutangire twubake proje yo kuvuga ngo tugiye kujya muri qualifiers z'igikombe cy'isi tugiye kujya muri qualifiers zo gushaka izo mu mikino ya CHAN tugiye izi proje turazijyamo gute so niyo mpamvu rero gusa icyo nzi nuko uyu Gerard Busha ku kintu kijyanye n'abakinnyi bakiri bato yacyo nunabonye ari addicted nabo reka turebe ko bizaba agaha umwanya bakiri bato nabo bakigaragaza niyo korapu ya mbere mu kipe y'igihugu bakayiba turi ku itariki 31 z'ukwezi kwa munani uno munsi nibwo Mercato iri buze kurangira ndetse nabwo ari buze kuba amatoro amakipe ari buze kugaragara mu matsinda ya UEFA Champions League hanyuma rero reka tubanze dukurikire ubutumwa bwa Multismart TV nituva kuri Multismart ako banzumbwire sana sano abantu babimenye kuri no weekend n'ubundi turaza kuba tukurikirana imikino ya shampiyona guhera ku munsi w'ejo yabi mu Rwanda ndetse n'i Burayi televiziyo nziza rero wakurikiraho ibyo bikorwa byose ni Sano Smart TV urayibona ku giciro cyiza rwose ushaka kuza hano mu mujyi kuri MIC hanyuma ugahamagara 079 ushobora guhamagara kuri 0788 39 0579 cyangwa 079 gatatu amakenda 40 yeso akaba ari nimero wahamagaraho ubwo ngo ni muri Sano Smart TV ariko reka dukurikire ubutumwa bwa Milit Smart TV ndetse tunakurikire ubutumwa bwa Star Times n'ubutumwa bwa Matera Dodoma hamwe na Mokash tugaruka mu kanya Uruganda Multismart igisobanuro cy'ibikoresho bya elektronike byujuje ubuziranenge rwego rwo gushyira mu bikorwa ibyifuzo by'abakiriya bacu twabafunguriye amashami atandukanye kugira ngo ibikoresho bibageraho mu buryo buboroheye birimo nka televiziyo za rutura zo mu bwoko bw'ama Android izizwi nka Smart TV ndetse n'amamashini atandukanye harimo imashini zishyushya utumashini dukora amaji imashini zikora sandwich ndetse n'amakeke utumashini dutunganya amakaroni n'izindi z'amoko yose duherereye mu nyubako ya Tropical Plaza muri etaje ya gatatu ku muryango nimero E02 imbere neza y'ibiro bya rege cyangwa se ukaba wadusanga mu nyubako ya Chique muri etaje ya gatatu ku muryango nimero 002 ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri nimero ziri kuri ekra yawe Multi Smart Make Life Smart Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye nikubwiye mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe ingandi masoro rwa Matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board waruzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize ibi muri Made in Rwanda 2019 shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho Kiofel Magodoro Dodoma
imyaka 35 y'ibyishimo kandi turakomeje promosiyo. Gura bonma y'ukwezi urebe yisumbuyeho, gura buke yo hejuru uhabwe iminsi 5 y'inyongera. Kubafata buguzi bashya dekoderi n'ibikoresho byayo biragura 5,000. Tubafitiye cartoons kuri Cartoon Channel. Bakunzi b'amasiri hari filime zikunzwe ku isi, cyorerwa n'imikino yo mu Rwanda kuri Magic Sports. Nucikwe kandi na Bundesliga, NBA, Star Times, kubiciro binogeye buri wese. Mubyeyi, musore nawe nkumi wifuza gushinga urugo, ese waba wibaza icyo wakora kugira ngo utazabura amafaranga y'ishuri ry'umwana wawe? Prime Life Insurance yakuzaniye igisubizo cy'ubwishingizi bw'amashuri, aho igihe cyose ayo waba ufite yose n'icyo waba ukora cyose wabasha kuzigamira amashuri y'umwana wawe. Wabikora ukanza akanyenyeri 177 urwego ugahitamo 4 umurage w'amashuri. Ubwizigame buhera ku mafaranga 200 gusa kandi bigakorwa inshuro ushaka. Uko wizigamye Minerva ugeze wizamuka uyireba ku buryo ihangana n'izamuka ry'ikiguzi cy'uburezi. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 13 20. Mwaba mwiteguye se? Attention! Premier League, Ligue 1, Liga, Serie A na Bundesliga. Muzaba mwibonera ibibera muri shampiyona zikomeye. Ibyishimo by'akateraboneka, ibirori by'imbatura mugabo. Ndani muri football nyaburayi. Muraza kunyeganyega kuvuza induru, mushobora kuzagira ngo nibitangaza. Kuva ku ya 25 Kanama kugeza ku ya 17 Nzeri, decoderi ya Canal Plus ni 5,000 na installation ikaba 5,000 gusa. Kubakiriya basanzwe guhera ku ya 25 Kanama kugeza ku ya 30 Nzeri, uguze ifata buguzi yarasanganywe ahabwa iminsi 15 areba amashani yose ya Canal Plus. Yes, nuko koro bimeze muri Canal Plus. Mikino ushakura yibona na Eva. muri Saudi Arabia ugera rwose ukareba imikino nta kibazo. Ariyo banyemeje. Bamanutse muri Saudi Arabia bati turabereka Sadio Mane, tubereke Cristiano Ronaldo na Neymar. Ndavuga ni kanari ngize gutya. Wateye isari. Cyane. Cyane kabisa. Hanyuma rero nkubwire yuko muri kino kiganiro ndibwo ndababwira ko turi ku itariki 31 z'ukwezi kwa 8 nibwo isoko ry'igura n'igurisha ryo mu mpeshyi rirangira ku mugabane w'uburagura kurangira saa sita z'ijoro. Turi buze kwitega ibintu byinshi byo bitandukanye cyane cyane mu transfer. Ariko transfer ngewe imaze kunshimisha kano kanya nabonye ni transfer. Nayo havuga ati transfer iranyuze ni Ansu Fati. Muri Brighton? Sinzi wenda uburyo nsigaye nkunda Brighton. Oya, uko nyine Brighton muri no minsi. Nice kintu cyonyine yaguraga. Kitu kuntu guru tuntu twawe yipowe. Jonathan, Brighton kano kanya ngiye kano kanya mbivuze n'amaguru yanjye abiri. Niyo kipe ifite gatatu nziza mu Bwongereza. Uyiryamye. Niyo kipe ifite gatatu. Rero ariko nubaracyo. Niyo kipe ifite gatatu. Estupina niwe mwiza mu Bwongereza. Niwe mwiza ubu kano kanya. None bamuzaniye mu. Ndumire bari ukushora kuvunika kwa kintu macho zingahe. Bamuzaniye mu muwe. Zice ko ajya mu ko bona hagiyeho uno muntu mu Japani ukabona. Nyine ni kubona bari ya. Impamvu uri kwivuga Estupina na kimwe ma championnats. Estupina muri kimwe cy'akabiri muri championnats. Ari muri Villarreal uramwibuka. Brighton umwaka iramugurisha uyu. Nago mu kwanza cyo kubona ko. Ari ku ikipe ya Buraga. Uyu musore nafatanye nabitwa ba Insizo. Atsufata n'abasore match. N'abamitoma uyu musore aza kumubona. Arahita ajya muri Real. Se zimwe yonyine ntabwo yava muri Barcelona ngo ajya muri Real. Ushaka guhita ajya muri Real. Abakinnyi turaza kumva isoko ry'igura n'igurisha rya mwiri joro. Cyane Real nayo ikeneye kujya ku isoko. Kuko abakinnyi yavunikije tushaka kuza. Real n'ikipe bita Arsenal. Nizishaka zibesereye ku isoko. Arsenal se. Niyo yagura mu kwa mbere nta kibazo. Nubwo yagura mu kwa mbere ubwo nta kibazo. Si umunsi wa none. Infirmary yose ninde si. Ese wese. Gatatu yanyu ninde uri kwikina. Zinshi ko yaragarutse. Ngaho nyumvira ngo zinshi. Urumva. Ubundi muntu uri mu mvune uteye ubwoba ahubwo Manchester United. Uzi ko ikipe ya Manchester United nayo ifite ikibazo. Ndi kwibaza ukuntu akina na Arsenal defense yose yavunitse. Varane nawe uhari urumva ugakubitaho uyu muvandimwe wundi bakinana Martinez bari like iri kuno muzi dire yabona kukurera ishaka kubira bya match ya Man United na Arsenal byo no kubivuga kuko ikipe itameze neza inayitsinda akenshi kuri ya mikino kiye kubona mani yari yanyumize gato ubona mfufata ave mu kipe FC Barcelona yashahuga n'amakipe menshi yashahuga n'ikipe irimo Dortmund irimo Chelsea
irimo Tottenham. Eh. Ama equipe yose yatemwa bavuga ati ngenda njya muri Brighton. De Zerbi na Watersar. Cyane Brighton nyine iri yageze kuri rwagwego yimurika kuko iri gutangira imanziza buri mukinyi wese ukiri mutoya ni ikipe yakishufuza kujyamo. Matheus Nunez numukinyi nabonye mu mikino ibiri. Wolves yakinye umukino akimo ni ikipe ya Manchester United. Umukinyi wago naye nase mvuga ati yunguyu imerika to ni musiga sinzi. Kubaje mu ikipe ya Manchester City kare kura Palmer. Cole Palmer yamaze kwerekeza mu ikipe ya Chelsea. Yes. Ariko kubanza yarari kumurekura kuri ya wamungana ataryamiki. Ku ruhande rwa Matheus Nunez ni ikipe ibonye umukinyi mwiza. Ndetse wamaze no kugira imikino myinshi mu magumukaguru. Eh, Guardiola kusa jewe buriya sinjya nduta kukunagura. Guardiola ni umuntu uzana umuntu from nowhere ukamubona abaye umukinyi nyine bitewe na style abakinisha. Yego. So uyu munsi none urugero rwawe urugero rwafu rwo gutanga ni kuri Akanji ndetse na Aki tureke abone wowe Rodri wari umuzi Rodri wenda uburyo yaje hari umuntu umuzi uburyo wenda ndikuvuga bo twari tuzi uburyo bakinaga imikino yabo ubona gatari umuntu uje muri Man City akamugira umukinnyi w'igitangaza uyu nguyu Nunez Matheus ibintu yakira muri Wolves ni ibintu byari bisanzwe nta n'umuntu wamutekereza ubwira mpango seriously yego Sigeze gusinya kuvanga ashaka Adama Traore ariko bira bigufu bimeze kuri ntago yari kubikoresha rero akunda abakinnyi b'abatekinisi bihuta so aka gatika Nunez Parma we ni nitara iri kuzamuka cyane Chelsea nayo iri iradicted nayo icyitwa umwana wese iri guhura n'umwana isakumishira mu gitere isakumiza Chelsea sinzi uburyo ndibuze kuyita gusa ibonye umuwinga mwiza ariko ni mwiza ariko afite abandi Mihai, nu, twagiye tumubona yagiye akina mu bizano nomero 10 cyangwa ngiye muri Shakhtar namubona ariko Chelsea cyane cyane namuraga muri Champions League Chelsea usibye Raheem Sterling ntawundi mu winga yari ifite ninde se nta ahubwo ikibazo buri kipe cya Chelsea ifite nuko narabwiye n'abantu Champions League natangira nta kindi kibazo ifite abakinnyi beza ariko nta mutozo ifite kuva Chelsea yahindu muherwe yavamo ndi mu bantu batemera filosofia ya mutozo uhari rwose kuva Pochettino ntago nziko twarebanye muri Tottenham arema abakinnyi aba hari kene ni wabakoze abakinnyi ba Deriari ariko ya Tottenham itagira pressure uyu munsi wanonuje muri Chelsea utarema maramaseze byiri nta gikombe gikwihanganye so rero Poche nawe akaba ari umutozo utagendera kuri pressure nicyo kintu cyo yinyeshe zamugora ariko izana abakinnyi abatoza nka Bayenirike bamenye yabana Bizarangira yaregaje muri Premier League. Ukabona nyine Pochettino nyine ikintu kizamugora ni igitutu. Naho ibijyanye no gukora umukinnyo ni impano ye. Yes, reka rero dushimire umuntu wese wafashe umwanya akabana natwe murabizi neza ko umunsi twagezeho n'umuntu wa America to turibuze kugira tunabwira n'andi makuru agiye atandukanye ku mbuga nkoranyambaga zacu yaba kuri Twitter ni BTN TV Rwanda yaba kuri Facebook naho ni BTN TV Rwanda cyo kimwe na TikTok ariko kuri Instagram ni BTN TV 250 hanyuma kino kiganiro mutse usanze tugisoje ushobora kwagira no kuri channel yacu ya YouTube ni BTN TV Rwanda ubundi ukaza kugikurikira rwose nta kibazo na kimwe ufite Jonathan wakoze cyane hanyuma na muze Jeff yakoze Kendi na injiye. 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 Kendi na